Iri. Umeze ute? Ntakomeze. Ubundi ajya kwa muganga, umwana wanjye yandembanye. Umwana wawe yarwaye? Nase mama wiwe ari hehe? Nyina yaragiye. Yoo, ihangane se. None se nta hene mboneye hariya hirya? Sha, nabuze ihene yanjye ahantu hose. Dore mfite ihene ebyiri zonyine nizo ndikurira, kandi zari eshatu. Ihene yawe? Iyi indi nayibuze, nayo nayihuye nayo mu nzira. Uwo mwana se ko numva ari byagenze, ko numva ari kuhebeba? Umwana bamuroze kuvuga nk'ihene. Yawe sha, mwana wawe sha, wa mugabo wihangane pe, Imana iraza kumukiza. Nanjye reka ngende ndebe. Nkubwire, wumva se, ngwino njye kukwereka ahantu ushobora kuvuriza uwo mwana wawe, sibyo? Tugende njye kukwereka ahantu uvuriza umwana wawe. Umwana wawe yahindutse ihene yanjye, umwana wawe yahindutse ihene yanjye. Nkuriramo ihene, gira vuba. Ariko Mana yanjye, umwe ihene yanjye urayiheka ukavuga ngo ni umwana wawe. Gira vuba. Ariko abagabo b'iki gihe babaye, ureba ihene ukayitera umugongo.